Jewe Kagame Paul ndahiriye urwanda ku mugaragaro tariki ya gatandatu nzeri 2010 tariki ya gatandatu nzeri 2016 imyaka itandatu irashize perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame arahiriye kuyobora u Rwanda muri manda ya 2010-2017 mu ijambo yavuze akimara kurahira umukuru w'igihugu ijeje abanyarwanda iterambere mu nzego zose z'ubuzima bw'igihugu kandi agaragaza ku buryo budasubirwaho kwashishikajwe no kwishyira hamwe no kwesha agaciro kw'abatuye umugabane wa Afrika. In conclusion, fellow Rwandans, I make this solemn pledge to you. Nsoza nagira ngo banyarwanda banyarwandakazi mbasezeranire ko dufatanije tuzusa ikivi kituri imbere mu butwari no mu bwitange hagamijwe gushimangira ibyo twagezeho our achievements and build a country in which every Rwandan exercises their responsibility. Maze twubaka igihugu buri munyarwanda afite mu ruhare kandi akagira amahirwe angana na mugenzi we. Mureke tugendere hamwe dufatanyije n'ibindi bihugu byo ku mugabane wacu. Mureke duhagarare twemye mu gushakira ineza abaturage bacu no kubaka igihugu n'umugabane dutewe ishema no kwita wacu. Tapestry of our societies and build a nation and a continent we are proud to call ours. Uretse ibikorwa remezo bimaze guhindura isura y'imijyi ndetse n'uduce tw'icyaro muri imyaka ishize urwego rw'ubuhinzi rwakomeje kwitabwaho aho rwihariye hejuru ya 30% umusaruro mbumbe w'igihugu kandi ibikorwa byo kongera agaciro umusaruro byashyizwemo umwihariko aho batwe inganda zitandukanye zifite iyo nshingano irya no hino mu gihugu. Ibi hamwe n'ibindi nibyo byatumye abaturage batangaza batabiciye ku ruhande ku imyaka itandatu ishize ari ishema kuri bo no ku mukuru w'igihugu bitoreye by'umwihariko kubona muri imanda amahanga baba zungu bo muri Amerika baba biburayi bahaguruka batireka tujye kwigira ku Rwanda n'ukuri kiriya kintu twebwe abanyarwanda twumva ari ishema ryacu kandi iryo shema tuzakomeza kuri haranira turangajwe imbere n'umusaza wacu Perezida Kagame none se yakubye kangaya ahubwo yakubye 27 gute none se bayamazu yubona hakurya hangaha ninde wayubatse ntabwo ari Perezida Kagame none si yubona bari abana bariho babona za Bruce ziriho zigenda barajya mu Bushinwa barajya mu mahanga yose none se ninde wabizanye si Perezida Kagame ikino niyo nkingi ya mbere niyo musingi wa mbere w'iterambere ubumwe yubatse ubumwe mu banyarwanda umunyarwanda wese akiyumvamo ko ari umunyarwanda atwubakira na Afrika yose arayitwegereza arayikurura itwegera u Rwanda ubu twabaye irembo rya Afrika mbese twabaye n'irembo ry'isi yose ya ku bwanje ndebye mbona yuko atakubye na 7 yarakubye 70 hari byinshi mbona yakoze na cyane cyane kubyerekeranya n'amashuri y'abana igihugu cy'u Rwanda abana bose barize mu byukuri niyo bireba nkasanga abana mu nzira nkabona nta mbobo ziri mu nzira biranshimisha cyane. Abaturage twabashe kuvugana hirya no hino bafashe umwanya wo kwifuriza isabukuru za Perezida Kagame ndetse n'abavuga ko badasanzwe bemera kuvugana n'itangazamakuru bavuga ko kuri isabukuru badashobora kwiyumanganya byageze naho umwe mu banyonzi adusogongeza ku ndirimbo ngo yifuza ko yazaririmbwa mu bikorwa byo kwiyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe umwaka utaha. Udasunga mu mihigo uwatanze girinka yewe munyarwanda amazi n'amashanyarazi akaduhumuteka no wabo mu kirere cyangwa ku butaka kasi nakubwira kaduhi kizere cy'umutekano urambye umusaza areba urubyiruko areba uburyo ubunyonzi butunza abantu aravuga ati mureke igare rwose turamushimira ko kubu ngubu umunyonzi arakorera amafaranga yee umunyonzi yagarutse mu muhanda ubu ngubu arakorera amafaranga agatunga umuryango n'ibintu twishimira cyane. Kuri isabukuru y'imyaka itandatu ishize Perezida Kagame arahiye kuyobora u Rwanda manda ya kabiri abaturage batangaje ko bafitanye igihango nawe bavuga ko badashobora kwibagirwa ko Perezida Kagame hari warurangaje imbere urugamba rwo kubohora igihugu no guhagarika jenoside yakorewe abatutsi kugeza ku ntsinzi yo kuwa 4 Nyakanga 1994 bongeraho ko nyuma y'intsinzi Perezida Kagame yahaye ikarita itukura inzika zagatanya abantu maze akimakaza ubunyarwanda mu gihugu kidasumbanya abagore n'abagabo kandi kigaha amahirwe buri wese mu bagituye. It simply means ni ukuvuga ngo inyungu duhuriyeho ziruta cyane ibidutanye.
Nubwo urugendo rugikomeza ingufu z'amashanyarazi u Rwanda rwagize kuva rwabaho kugeza muri 2010 zimaze kwikuba inshuro zikaba kabeshatu muri iyi myaka itandatu. Kuri ubu igihugu kirashyigikira ingengo y'imari yacyo ku rugero rwa 62% mu murongo uganisha ku kwigira, kandi ikoranabuhanga rimaze kuba igikoresho cy'ibanze mu mikorere y'inzego zose. Gahunda zigamije guhindura imibereho y'abaturage zimaze gutuma abasaga miliyoni 600,000 bava munsi y'umurongo w'ubukene hagati ya 2008 na 2014, kandi u Rwanda rukomeje kuza ku isonga ku isi no muri Afurika mu korohereza ishoramari, kurwanya ruswa, guteza imbere abagore, isu n'umutekano no kugira guverinoma isobanutse, effective government. Jean-Pierre Kagabo, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali.